Kingura mama. Nkingure bigende bite? Kingura nyine urese wankingiranye kubera. Ndagukingira na se sinakomanze ngo munkinguriye mukanga. Nyine se wazaga kunkomangira nkombangira gumbaze iki? Nakomangaga nkubaza iki? Iyo ufata telefone ukampamagara. Nta telefone mfite, nta muriro ifite. Kingurira nyine. Sinkingura, ndashaka kugira ngo ubuyobozi buze bubabaze icyo mwagiye mu nzu gukora. Ubuyobozi sari umuntu nishe. None se mu nzu urakingirana byakugendekeye bite? None se inzu nkinga si iyanjye? Ni iyawe? Ni iyanjye nyine. Reka abayobozi nibaza urasobanura uko wayubatse. Abayobozi sari wamfashije kubaka. Hari igiti wigeze ubona navanye ku bayobozi. Cyangwa nkingurira agira vuba. Sinkingura. Mama kingura. Sinkingura. Kingura ariko. Sinkingura. Kingura utambabaza mama. Iyo abantu baganira bakundana baganiriye ahabona ntibakinga, ariko iyo bakinze bafite ibindi bibazo barimo. Ese ubundi uwo mukazana wawe uhora unyurira? Ndashaka kugira ngo mbimenye. Reka nkubaze mama. Ubundi uwo mukazana wawe uhora unyurira wabonye ari mwiza cyane kurenza uwo urimo umbwira wabonye nazanye hano? Ni mwiza nyine. Ni mwiza imbere yawe, ariko jye nsigaye mbona ari na rubi, ntabwo rukiyitaho wapi. Ntabwo nabona umwana rero twahoze dukundana ngo nindangiza. Ariko burya niwe wamugize mubi. Ni njye namugize mubi se ukunze ababandi yari kuba mwiza ate? Umugore agirwa n'umugabo, iyo umugabo amusuzuguye aba mubi. Jye namushatse mbona ari mwiza none yabaye mubi. Niba waramusuzuguye rero ubwo tuvugane wankinguriye. Oya singukingurira. Ndaruca nzatera urundi si urwanjye se. Waruciye. Ndaje. Oya singukingurira, banza umbwire ko nta muntu muri kumwe jye nimpamusanga turaba bangahe? Mama urabizi. Kingura tuganira hari akantu nshaka kukubwira k'ubwenge. K'ubwenge wize? Ubwize nonaha? Nkingurira nkubwire nyine. None se mama, mbona wantereye urugo ukaba umpagarariye ku muryango. Umpagarariye ku muryango uri gushaka iki? Wagiye ukajya iwawe. None se urugo rwawe siko rwanjye? Urugo rwawe. Urwanjye urwanjye ni urwanjye. Nawe ufite urwawe, papa yarakubakiye. Nanjye mu 8 ndiyubakiye. Kwanza hano nubatse ntabwo mubizi ko nabahaye amafaranga kugira ngo mwemere ko nubaka. Waravuze? None si yo ntabaha nta mafaranga 3000 nabahaye. Waduhaye amafaranga ngo murashaka ngo amata y'ikibanza. Amata y'ikibanza se ubundi mwanya kaga amata y'ikibanza mujya kumbyara nigeze mbibasaba. Oya nta mwana utanga amata y'ikibanza. Nawe waduhaye. Waguhaye ikibanza urubaka. None umaze kubaka ushaka umugore. Mwamaye ikibanza murangije munca n'3000 nari kongeraho ibindi 3 nkagura igitenge cy'umugore. Oya ibyo 3 byose amafaranga waduhaye ikibanza. Ni igikoma wahaye ababyeyi bawe ko bakubyaye. Byansabye imyaka 5 kugira ngo nongere gushaka igikoma se mubamuguze. Igikoma se ntabwo muhinga amasaka, ntabwo muhinga ingano inaha iwacu ingano ntizera. Hano munsi y'urugo nta ngano mwejeje. Turazihahinga ariko ntibyatubuza ko abana baduhana. None kuki mutajya kuzigesa ngo mushigishe ibyo bikoma se mukirirwa mushigisha mu mutwe wawe? Umuntu usaba yarakubyaye akakurera ukamunera ukamunyara. Ngaho ntuzongere kumbyara. Sinzongere kukubyara. Ntuzongere kumbyara nimba warambyaye uzarikira aho ngaho urebe ko ntabaho. Noneho naho ngaho ndagomba kuhakunyaga rero inzu. Aha ngaho urahanyaga narahubatse. Mfite icyangombwa cy'uko hano ari iwanjye narahubatse. Nibyo by'abakazana bawe umbwira ujye ubyivuga. Icyangombwa wagihawe nande? Ese ubundi hari ikibazo kuba twari dukumburanye, ariko ibintu bimeze neza cyane rwose. Kumbuzi ruranyishe. Yemwe, yemwe, yemwe. Nimukingure. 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 Nimukingure mbabaze icyo mwagiye gukora. Mwagiye gukora iki mu nzu? Nimukingure. Nimukingure. Ko mutumva? Nimukingure. Yemwe. Yemwe. Nimukingure. Ya. Yewe yewe. Wowe. Yewe yewe. Kingura. Kingura. Kuki mudakingura? Ntimushaka gukingura? Reka noneho mbakingirane. Ngende nza n'abayobozi baze babaze icyo muriho mukora. Wowe wishyiramo intoki ntabwo ngo ukingure wanze. Reka ndakwereka. Ngiye kuzana n'abayobozi baze bababaze icyo muriho mukoraho mu nzu. Ngiye nkingura nababwiye ngo mukingure mukanga. Nanjye nabakingiranye. Abayobozi nibo babakingurira. Kingura mama. Nkingure bigende bite? Kingura nyine uretse wankingiranye kubera. Ndagukingira na se sinakomanze ngo munkinguriye mukanga. Nyine se wazaga kunkomangira nkombangira gumbaze iki? Nakomangaga nkubaza iki? Iyo ufata telefone ukampamagara. Nta telefone mfite, nta muriro ifite. Kingurira nyine. Sinkingura, ndashaka kugira ngo ubuyobozi buze bubabaze icyo mwagiye mu nzu gukora. Ubuyobozi sari umuntu nishe. None se mu nzu urakingirana byakugendekeye bite? None se inzu nkinga si iyanjye? Ni iyawe? Ni iyanjye nyine. Reka abayobozi nibaza urasobanura uko wayubatse. Abayobozi sari wamfashije kubaka. Hari igiti wigeze ubona navanye ku bayobozi. Cyangwa nkingurira agira vuba. Sinkingura. Mama kingura. Sinkingura. Kingura ariko. Sinkingura. Kingura utambabaza mama. Sinkingura. Umugore se ufite? Umugore se nimba mufite, abagabo abagore bose badafite abagabo bivuzwe ko bazajya baguma bonyine. Bataguma bonyine se uwe niba adahari ukwiye kugira ngo wowe umujye hatari uwawe. Ubwirwa n'iki ko adahari? Wenda arahari ariko kera twarakundanaga atarashaka umugabo. Ubwo muri kumwe? Ndi kumwe nande? Uwo mwakundanaga atarashaka umugabo. None se nimba arashatse umugabo bivuze ko nzahita mwanga cyangwa we wakanya? Oya. Kubera iki? Oya no kugira ngo namwe ibyanyu bimenyekane. Bamenye ukuntu mwakundanye kera ntumushake akaba yarishakiwe n'undi nawe ugashaka undi mugore ukaguma ukamuyinga. Umutereta nkandi. Yari yaragiye mu mashuri si twongeye kubonana. Aho tubonaniye rero nagombaga kumuzana mu rugo akansura. Oya. Yagusura mu gakinga. Nese aho nakinze si iwanjye. Iyo abantu baganira bakundana baganiriye ahabona ntibakinga, ariko iyo bakinze bafite ibindi bibazo barimo. Ese ubundi uwo mukazana wawe uhora unyurira? Ndashaka kugira ngo mbimenye. Reka nkubaze mama. Ubundi uwo mukazana wawe uhora unyurira wabonye ari mwiza cyane kurenza uwo urimo umbwira wabonye nazanye hano? Ni mwiza nyine. Ni mwiza imbere yawe ariko jye nsigaye mbona ari na rubi, ntago rukiyitaho wapi. Ntago nabona umwana rero twahoze dukundana ngo nindangiza. Oya ariko burya niwe wamugize mubi. Ninjye namugize mubi, namushatse mbona ari mwiza, yari kuba mwiza ate? Umugore agirwa n'umugabo, iyo umugabo amusuzuguye aba mubi. Jye namushatse mbona ari mwiza none yabaye mubi. Niba waramusuzuguye rero ahubwo tuvugane wankinguriye. Oya singukingurira. Ndaruca nzatera urundi si urwanjye se. Waruciye. Ndaje ndagakubita ahubwo ndagatinya murabibona. Gace. None wanyingure ntaragaca. Oya singukingurira. Harabura iki? Harabura jye ko abayobozi baza bakakubaza icyo wakingiraniye uwo mugore mu nzu. None se reka nkubaze. Kandi atari uwawe. Reka nkubaze mama. Ugiye kuneza abayobozi ngo nazanye umuntu dukundana ngo twahoze dukundana. Umugore ko amaze iminsi ibiri ntazi aho yagiye, wigeze ubona ngiye mukurikira aho yagiye? Yagiye. Umuntu twarakundanye tukiri abana. Ubwo se mukinze mushaka iki? Dukinze dushaka kugira ngo mujye mu nzu mwikingira. Kandi iyo nzu si y'uwo mugore. Dore ko ababyeyi b'ubu nabo mutagiha abana banyu agaciro. Usigaye mwingirana inzu n'iyanjye. Ndagukingirana. Ndaza kubaza neza nimba wowe. Kandi mama ngewe ubu ngubu ushobora kumbona. Nkubona iki? Wanyinguriye ariko. Oya singukinguriye. Nyingurira iyi nzu ni iyanjye wa. Yikingure. None se wanyingiranye kubera iki ubundi? Ndi umwango wawe uciye. Uru rugi ngiye kandi ndarukuraho. Ndahira. Ninde ibyo bintu rero ukora? Ibiki? Ibyo bintu ukora wowe. Ibiki nkora? Ibyo ukora ukazana umugore ukamuharika umugore mwasezeranye mwaciye mu rukiko akaba mufite abana, none wowe ukaba ariho wirirwa uzenguruka ngo twirirwa tuganira ngo murumbya ngo adahinga adasubiriza ngo none nawe nicyo gituma ngo uriho umuharika. Erega uriya mugore nubwo umukunda ntabwo ari mwiza. Oya ntabwo ari mubi, ahubwo umubi ni wowe. Ye ntabwo ndi mubi. Umugore iyo abaye mubi umuregera ababyeyi bakamuhana, none waramundegeye nanga kumuguhanira ibyo mwapfuye aranga arakomeza arabipfa murabipfa. Reka kukuregera umukazana wawe ni nko gufata utuzi dukeya ukamena mu ruzi rwuzuye imvura yaguye. Oya ni umwana wanjye nge ngomba kumuhanura nti wowe wumvira umugabo ukora utya ukora utya nti niho uzabana n'umugabo neza. Oya ibyanjye ndabizi. Urabizi? Noneho urashaka kumwihakana ngo witungire inda ku mpande. Abana bawe bareke bazire inzara ngo ntibabane na nyina n'ikirimo. Ninde yakubwiye ko ntunga indaya? Uragitunze none se aho mu nzu urimo urakora iki n'uwo mugore? Nta muntu urimo hano. Nta muntu urimo? Oya. Ninkingurage nkamuhabona. Nta muntu urimo mama, ahubwo nyingurira nkubwire. Oya singukingurira, banza umbwire ko nta muntu muri kumwe je nimpamusanga turaba bangahe? Mama urabizi? Kingura tuganira hari akantu nshaka kukubwira k'ubwenge. K'ubwenge wize? Ubwize nonaha? Nyingurira nkubwire nyine. None se mama, mbona wantereye urugo ukaba umpagarariye ku muryango, uri gushaka iki? Wagiye ukajya iwawe. None se urugo rwawe siko rwanjye? Urugo rwawe urwanjye ni urwanjye, nawe ufite urwawe. Papa yarakubakiye nanjye mu 8 ndiyubakiye. Kwanza hano nubatse ntabwo mubizi ko nabahaye amafaranga kugira ngo mwemere ko nubaka. Waravuze? None si yo nta mafaranga 3000 nabahaye. Waduhaye amafaranga kugira ngo murashaka ngo amata y'ikibanza. Amata y'ikibanza se ubundi mwanya kaga amata y'ikibanza mujya kumbyara nigeze mbibasaba. Oya nta mwana utanga amata y'ikibanza. Nawe waduhaye. Waguhaye ikibanza urubaka. None umaze kubaka ushaka umugore. Mwamaye ikibanza murangije muncana 3000 nari kongeraho ibindi 3 nkagura igitenge cy'umugore. Oya ibyo 3 byose amafaranga waduhaye ikibanza. Ni igikoma wahaye ababyeyi bawe ko bakubyaye. Byansabye imyaka 5 kugira ngo nongere gushaka. Igikoma se mubamuguze. Igikoma se ntabwo muhinga amasaka, ntabwo muhinga ingano inaha iwacu ingano ntizera. Hano munsi y'urugo nta ngano mwejeje. Turazihahinga ariko ntibyatubuza ko abana baduhana. None kuki mutajya kuzigesa ngo mushigishe ibyo bikoma se mukirirwa mushigisha mu mutwe wawe? Umuntu usaba yarakubyaye akakurera ukamunera ukamunyara. Ngaho ntuzongere kumbyara. Sinzongere kukubyara. Ntuzongere kumbyara nimba warambyaye uzarikira aho ngaho urebe ko ntabaho. Noneho naho ngaho ndagomba kuhakunyaga rero inzu. Aha ngaho urahanyaga narahubatse. Mfite icyangombwa cy'uko hano ari iwanjye narahubatse. Nibyo by'abakazana bawe umbwira ujye ubyivuga. Icyangombwa wagihawe nande? Ese ubundi bamubwira akantu gatoya mamaye wanjye. Noneho se urumva mbaye mamaye? Ndanagukunda cyane buriya nuko utabi. Mama uzi ukuntu ngukunda? Akarumbo simbaye akarumbo. Ngukunda. Oya. Niko rwose ntakishimisha ntakimbu. Nsigaye mubona atari nk'umugore pe. Sinzi ukuntu byagenze rwose iby'umukazana wawe giye nsigaye mbona wagira ngo. Ya kiriya ni igiki gisohotse? Kiriya ni igiki? Ni igiki ubonye se mama? Kiriya ni igiki ubonye igiki se kandi ko ababyeyi b'ubu namwe mwanyube? Hari ikintu ubonye? Ndamubonye. Ubonye iki se? Ndamubonye nta kintu ubonye inzu ni. Ndamubonye asohoka aho dukinga umbwira ngo nta muntu muri kumwe none ndamubonye. N'ubundi ntawe. None wa mugore uramurenganya. Mugore se ari uramuharitse muharika abagore ku mpande. Mama reka nkubwire akantu k'ubwenge. Buri ababyeyi bo muri iyi minsi mujye mumenya ko twebwe turi kugendana na viziyo. Niba mwaranshingiwe umugore ntashaka, nkaba mfite umwana twakundanye tukiri abana tukiri abanyeshuri, wewe akagira amahirwe agakomeza akajya muri kaminuza, nkumva nabona umuntu twakundanye turi abana arangije no kwiga kaminuza, narangiza nkagoma nkiteza umukobwa wawe. None se icyo umwagira nuko atize? Kuba atarize ni kimwe, kuba atagikaraba ngo ake ni ikindi, no kuba abyara buri munsi mu gitondo yabyaye nimugoroba yabyaye. Ubundi ko nta famu y'ipanya ndimo norora bari abana bose agumiza abyaragura abona azabashyira. None se urashaka ko atabyara? Kubyara se ubu se ko mwambyaye ndi umwe iyo mubyara 100? Ni wowe Imana yaduhaye. Nimba ari nge yabahaye rero jye nanjye ndashaka kubyara bakeya nshoboye kurera. Rero nanjye uko nshaka niba narabyaye umwe ndashaka jye ko wabyara n'abana 100. Ikibazo noneho umuryango wanjye ukororoka. Buriya mama ikibazo mfitanye n'umukazana wawe. Buri munsi aba ashaka kubyara. Urukwavu ntuzi ko rubyarira ukwezi? N'umukazana aba ashaka kubyara nk'urukwavu. Njye niko nshaka. Nawe Ndashaka niko ko ushaka. abyara atyo. Ubu se kubona Ubyara nta mbaraga abana agire ufite, benshi. ukaba umaze gusaza, abana ari mwabyara uzajya ubaheka utabashije. Nzabarera. Uzabarera ariko ntuzabaheka. Nzabarera. Ubu murashaka ko nzajya nirirwa mpetse abana? Ujye ubaheka. None se nzajya mbaheka mbajyane no ku kazi? Byose sinaguhetse. Njye nzampeka abana nindangiza mbajyane no ku kazi. Naraguhetse. Warampetse Kandi iyo nyine mbyara kubera- babiri nari kubaheka. Ariko none nakubyaye uri umwe. Mbyarira. Iyo uza kutubyara turi benshi. Mbyarira. Ntabwo Rero uwo mugore wawe waramushatse, umushaka umukunze, none uriho uramuca inyuma, ngo urashaka abana bize. Icyo gihe ko wabonaga atize, iyo umwihorera ntumushake. None se nimba atarize nyine urumva atari ikindi kibazo? Ubuze abantu bose niko bize. None se iyo biga hari uwo nigeze mbuza kwiga? Icyo gihe kwiga kwari kutarabaho. None kwiga kuza ubu, ubwo rero ntiwabumuhora, wamutungira ko wamushatse kwiga kutaraba, ukamutungira icyo mukabyarana abana nk'ijana ndetse. Gusa reka nkubaze mama, kuri umuntu mukuru muri iyi viziyo tugezemo, umugore utarize agira agaciro? Akabuzwa n'iki? Nuko atize. Oya, nawe rero ugiye kureba uwize kandi warashatse utize, uba ugiye kumutesha agaciro kandi nawe uko agata. None se ubu urazi yuko ari bubi? Reka nkubaze, nkubwire akajambo kamwe uransubiza nimba wareze. Mama, I love you. I love you. Aro? I love you. Aro? I love you. Raje. I love you. Raje. I love you. Yewe nta rurimi ni rajoma. I love you. Urishakira umugore uze orajima. I love you. Umugore utize rajima ntuzamutunga. Ako mama, burya koko ngo nazanye ngo indaya mu rugo. Nashakaga ibyishimo kuko umukazana we nta byishimo ati. Ya, wazanye indaya mu rugo. Wewe nigeze nkubwira ngo umpitiremo umugore. Uwo mwampitiyemo yarananiye. Ariko iyo tutabyarana ngo mbe ndi kurera abana twabyaranye. Uriya mwana do ukuntu twakundanaga ntago umva. Ariko rero mwarakundanye, siwe watwaye, emera uwo watwaye mukanabyarana. Urera abo bana kuko n'amaraso yawe. Ndaje udufaranga twose nari mfite kuri konti ngiye kudukuraho ngura ikindi kibanza ahandi mwebwe mutazi, ubundi mpashyira inzu. Naba niyo wagiye. Uriya mugore umbwiye ngo urimubwira witindaye. Ndaje mugurira ikibanza. Nzava mu ruhero njye kugura ikibanza igisanzwe. Naba naho wagenda ukamujyana wa wundi ukamurekeraho, njye nkamufasha kurera aba bana kuko nta wundi mugabo azashaka ubwo yataye agaciro, ariko wowe uracyagafite kandi nawe ugicuza. Yewe se nabura agaciro. Nawe ugicuza ndazimaze kugusuzugura. Icyambere ndi umwana.